turishimye kwa dutsinze ekipe ya Rayon Sports. Ndumva nje kugera kuva najya muri police nibwo natsinda Rayon Sports. Ten mukino urangiye ari bitego 4 kuri 2 by'umwihariko n'ikipe ya Rayon Sports. Cyo bivuze nda kuri wowe n'abagenzi bawe mwakinanye. Byishimo kuri mwe bihagaze gute mwakiriye gute tsinze ya none. Murakoze. Match ntabwo yari yoroshye ariko nkatwe ku giti cyacu turishimye kwa dutsinze ekipe ya Rayon Sports. Ndumva nje kugera kuva najya muri police nibwo natsinda Rayon Sports. Match natwayitsinze ari muri match amikare. Ariko mu mateka ya polisi ubundi nabishobora. Iyo twari twaganiriye nk'abakinnyi turavuga tugomba gutsinda Rayon Sports kuko abakinnyi beza n'undi bagaragarira kuri match nkuru nk'ingi. Cyabafashije kuri uyu mukino kugira ngo maje kwitwara neza. Ya icyadufashije cyane Rayon Sports twari twarayizeho. Twakinnye tuyipresa tuyisanga iwabo cyane. Nibyo twari twavuganyeho nibyo ko cari yatubwiye tuyipresse kuko urumva twe twari tumaze n'undi tuvuye muri championnat yindi twari turi mu gaturunwa imbaraga twari tuzifite urumva rero bo bari barahagaritse ariko twe twakomeje dukina izo mbaraga rero n'undi nizo twaje turakomezanya tuyishyiraho ritme n'Imana iradufasha turatsinda. Ya yaradufashe cyane kuko urumva umukinnyi abandi bahise bajya muri ropo ariko twe dukomeza dukina urumva yaradufashe cyane kuko gituma umukinnyi aguma muri mood ya match byadufashe cyane. Komentari kuri yuwari yawe na Ogera inshuro nyinshi ubundi ni umukinnyi ugora ba nimero 3 umunsi baje kugeraho bari komentari ku buryo mwakinanye uburyo wamubonye. Ya Ogera ni umukinnyi mwiza ko naje gukina nawe coach yamunyeretse ko hari n'ama video yagiye atwereka urumva nari muzi bihagije nago yari gukina ko amakarite nagiye nyareba cyane urumva ni umukinnyi mwiza cyane bisaba ko umuhoraho moza ijisho kandi iyo umwitayeho cyane urakina. Utanga modu mu bakinnyi kuri mwebwe wa Police FC muhagaze mute mwebwe muri rusange. Ya modu tumeze neza turishimye kwa dutsinze Rayon Sports biradufasha no gutsinda n'izindi match n'indi match tuzakurikizaho ya APR muri championnat nayo ni match ikomeye nayo tugomba gutsinda kuko igikombe bigaragara ko ziturusha amanota menshi ariko tugomba gukina tukegera hafi twatakaje match nyinshi kocara tubwiye ko tutagomba gutakaza indi match ko dufite match yakomeye n'igikombe cy'amahoro kandi bizadufasha cyane umudu turi muri mudu nziza cyane yo gutsinda ama match aya ndakurikira. Murakoze. Bihuranye wenda na anniversaire yawe aricyo biribuze gutanga rava ku byishimo uyu munsi muri rusange. Ya ni byiza koko cya mbere ni insinzi nibyo turishimye cyane kuba dutsinze Rayon Sports kugira ngo yari match nziza ku mpande zombi na Rayon Sports na mu by'ukuri nayishimira uburyo yitwaye ngira ngo twatanze spectacle ku baje kuriya match urumva twatsindaga yishyura dutsinda yishyura ngira ngo rero ubwabyo bwerekana ko ekipe yari ikomeye kandi gusa kuri twebwe nta karusho turishimye kuba dutsinze Rayon Sports ndetse no ku bitego 4 kuri 2 ngira ngo ni ibyishimo ni ekipe iri imbere yacu ni ekipe twifuza gutsinda kugira ngo natwe mu by'ukuri dukomeze muri urwo rugamba rwo kwegera ku maekipe ari imbere yacu ngira ngo rero twabyishimira kandi koko barabikoze ngira ngo ntago bambwiye ko ari anniversaire bari bume ariko ntibabihuriranye nanone ngira ngo yabaye ejo ubwo n'uyu munsi byakomeze. Igice cya kabiri bigendanye na Prasoma wa Police wabwiye icyo abahungu waje ushaka gukina gute na Rayon Sports. No, Rayon Sports byagaragara ko Hezbon yakinaga afite ikarita y'umuhondo urumva ko icyo gihe ntabwo yitangaga 100% bigatuma rero tubamenase hagati urumva harimo Mbirizi harimo Ruvumbu harimo Eric n'abakinnyi beza iyo utari 100% rero ufite umukinnyi utari 100% cyangwa se ufite umubare muke yangira ngo batudominaga kandi Muhajiri nawe birumvikana ari mu gisibo birumvikana ko yatanze imbaraga nyinshi mu gice cya mbere
angira ngo nawe birumvikana ko yageza wakananirwa niyo mpamvu twakoze impinduka za Bosco na Eme n'abakinnyi bagomba kudufasha gukina umupira kuko nico twaburaga twarekiperaga neza ariko mu mikiniro gasanga ntago tubona ukuntu dushobora kubaka tujye imbere ngira ngo rero remplacement bi twakoze yabi ya Bosco ndetse na Eme ndetse na Passi waje ku gufasha Zidane muri recuperation ngira ngo baduhaye umutuzo ngira ngo nibitego byari kurenga bine ariko ngira ngo nanone twakwishimira performance ndetse na zita tubonye ukureya sinombre muri gatatu ka Rayon Sports kuri karindwi kawa wari wabyize warabonye ko wenda ari uko ari Felicien kuko ugiye no kureba ibitego hafi ya byose niho byaturutse niho byaremewe wasangaga hari n'abakinnyi benshi kuva kuri Zidane muhakiri abana nawe bakagendana na wose Birumvikana Felicien ni umukinnyi mwiza ariko ntabwo yari afite match fitness ihagije ntabwo yari amaze iminsi adakina nk'umukino ubanzamo ibyo rero byaduhaga amahirwe menshi wabyongeraho ko ari n'umunyendyo wakinaga iruhande rw'ibumoso ibyo byaduhaga amahirwe nanone menshi cyane kugira ngo dushobore kuba twamushyiraho igitutu tumushyire abantu babiri batatu se tumushyire hoze wirukanka nawe ufite imbaraga zenda kungana ariko na muhajiri rimwe na rimwe na Didier rimwe na rimwe ndetse na Mark bose ku buryo tujyaza gukora sinombre muri ubwo buryo kuko yari umukinnyi twa tuzi neza ko adafite match fitness ihagije kandi ngira ngo byadukundiye ntabwo byamugendekeye neza cyane nubwo ariko nta nubwo yakinnye nabi cyane nuko wenda match ari giye yanga navuga rero ko byadufasha ibyo twapanze byakunze ngira ngo ni detail ntoya gusa zitumye dutsina match nabo navuga ko twarushije Rayon Sports ni ekipe nziza yakinnye neza turayitsinze ariko nashobora kuba yadutsinda mu by'ukuri ntabwo navuga ko habaye ibintu bikomeye cyane kubyo twayitsinze ijana ku ijana tugeze amanota 39 ugereranyije urebye aho shampiyona igeze wavuga yuko intego za Polisi uyu mwaka muri shampiyona No turacyakomeza hari amakipe ari imbere yacu Rayon Sports imbere yacu AS Kigali imbere yacu Kiyovu Gasogi APR ngira ngo zose icyo tureba twebwe ni ukureba match zacu turimo tubitwara gute hanyuma wenda ibya classement byo gutwara igikombe bwo bizaterwa n'ukuntu twese tuzitwara